Filipita asabye imbabazi ba Kiriku hanyuma baza kwiyunga. Ariko hari amakuru nkuru avuga ko bitarangiye gutyo, ngo yago Dabija yamubwiye ko atakiri Taipuye, atakiri ku rwego rwe, ngo atagikozwamo. Indirimbo yitwa Suwejo yakorewe muri Country Record, ikozwe n'umuhanzi akaba na producer Element, yaje kuba hit, iza kuba inyenyeri, iza kuba ikimenya bose, iza kuba nk'ikirangantego cya Yago. Ni favori bari bakoreye Yago kuko yakoreshaga ibiganiro ba Bruce Melody na Element, bamuciye udufaranga duke amajana abiri. Usanzwe Element yacaga miliyoni ku muntu atazi bataziranye. Reka sinovugira hejuru, ariko nta ndirimbo nzongera kumukorera ku buntu. Kambibiri banga muri ya Yago ntabahiranye, ntabwo bacaduhaka. Asabye kuraba abantu bose baramwangiye, asigara ni uwamufashaga kujya muri Jamaica amujyana i Kanombe bagateka ikibuga cy'indege bakerekeza he Jamaica sha. Cyane nk'uko abantu bakoresha social media bihita bigaragara. Muvugire tukujyana kubyumva. Ndi kubyumva. Iyo umuntu yapostingaga gatatu ku munsi ahita yapostinga rimwe cyangwa akabireka. Nawe ku buri inshuti se nk'izo wari ufite mbere azagufasha nko kuba umeze neza, nabyo bishobora gutuma ntagira depression. Yago yavuze ngo arageza Uganda, ngageza Nigeria za Kenya, ngo ba producer ngo ngo nti hakibazo nkuko ngo Element na Bruce Melody babuje ba producer mu Rwanda kumukorera indirimbo. Muranzi Yesu no mitso boy P onika suze mwe kashuba kama suza bana ho mugisha kandi ikomeze ibarinde ni 525 tv Rwanda shuba ko sabo mwa horo mu byo ukora byose aujourd'hui tout de suite à son moment at this moment avec moi moi même akandara akavuze bona bantu bwa se tugiye segondi avec toi toi même ni oui oui avec moi moi même eh me myself kabisa ndanga murabizi yo naje kuri kamera zanyu za 5 TV Rwanda duhangana turebana gutse amaso ku maso bamuzi ko nje kuba kubita ikuru rya fresh nje kuba kubita makuru aryoshye amakuru ya mawajuju mawujyana amakuru ameze cyane kabisa ndetse aboneye nje kuvuga kuri Nyarwaya Inosa uri muri beef we yashatse kuba zimeze nka dissing mu kwita ngo dissing kora ko ajya gusora indirimbo yitwa inyenyeri yange ndiko muri kubyita ariko si inyenyeri. Ni beef yatangiye mu mwaka wa 2022 ubwo yabaraga gacano ye akaza ari n'imindirimbo igira ngo ndirije umwana yo gacaraca yo gacaninji akimara kuza mu buryo buriya budasanzwe ari abantu benshi bavuze ngo yararize nibwo hatangiye kuza beef we na Filipita ariko biza kugaragara ko nta beef yabaye ubwo Inyarwaya Inosa yatumiraga Filipita akamubera MC mu gitaramo cyo kumurika album ya Suwejo yaje kubera muri ka Kigali. Nyuma y'ibyo kandi byaje kugaragara ko nta beef yabaye cyangwa se yazibaho nyuma y'uko Yago bamutumiye muri The Choice Live aje gusobanura kubyo kumurika album ye Suwejo album. Ariko se koko nta beef yigeze ibaho? Ese koko ubu ngubu nta yihari? Reka nigane na buri kawo na buri nguni. Reka ntangire mwiyumvire. Ubwo Filipita hajyagaho umuhanzi witwa Double J wajyuka ntakina indirimbo ze agatangira beef ya Filipita ndetse n'abakiri ku bakiri ba Double J barandiri promoter n'andi bahanzi bo mu Burundi byaje kurangira Filipita asabye imbabazi ba Kiriku hanyuma baza kwiyunga. Ariko hari amakuru nkuru avuga ko bitarangiye gutyo, ngo Yago yaje gukomeza akantu k'amakenga cyangwa se bakita kinzika yuko ngo Peter yashatse kumukira igitaramo. Ariko siko byari biri kuko uwitwa Double J ngo yari yikojeje muri Jamaica ngo afata ikintu cyitwa service gene kimubona cyinshi mu bwonko birangira ngo atumvise ibyo Filipita amubwiraga. Umuhanzi Yago amaze iminsi irenga itatu niyo kumvikanye ko yavuze ngo Dabija acuruzaga abakobwa abahereza abakire. Wajya umubwira Yago
asabye ibintu dabijo nuko yarasanzwe bimusaba ngo bikagenda neza ubundi bakayimwima uko dabijo yasanze ngo tasangiye inyange n'inyoni yago yaje gusanga agomba kwimura kuri dabijo amuvuga nabi ariko mu by'ukuri ngo yago dabijo yambwiye ko atakiri type ye atakiri ku rwego rwe ngo atagikozwamo isuka ngo n'abantu bari depresi cyangwa se ngo batazi ibyo barimo yago mwabonye avuga ko atakwiyanga nk'uko Bruce Melody yanze ngo akibagisha inda mushobora kuba mwaragize ngo ni brage kuvuga ngo sinakwibagisha nk'uko Bruce Melody yibagishije inda arongera ati Bruce Melody yarazimye ngo na ba element sha indirimbo yari gusohora imeze nka mirere cyangwa imeze nka za food etwa indi ya element nihera indirimbo zose imeze zose ni hit ntawe wigeze ugira mushobora kuba munsi ngo ndugutwika kugira ngo indirimbo ye yitwa inyenyeri yangize gutwika si ugutwika reka ntangire babwire aho byahereye indirimbo yitwa Suwejo yakoreye muri country record ikozwe n'umuhanzi akaba na producer element yaje kuba hit iza kuba inyenyeri iza kuba ikimenya bose iza kuba nk'ikirangantego cya yago yakozwe na producer element mugisha nde shyira muri comment izina rya n'umvuna mukurikira nyuma y'ibyo ni favori bari bakoreye yago kuko yakoreshaga ibiganiro ba Bruce Melody ba element bamuciye udufaranga duke amajana abiri usanzwe element yacaga miliyoni ku muntu atazi bataziranye ku muntu wazanye gucumbi 800 kizi ubu ni 400 witwa yago ngo yari bizi mu biganiro byo kumenyekanisha umuzingo we na kumuzigo we Bruce Melody amubwira ko yagiwe dore ko yaramaze kugirana na beef na basabe Bruce Melody kijya kwa sabe uwitwa nyarwaye nyose arabwira ati ndi busy kandi nzasoza ibi ngibi njya kwereka iwacu n'uyu mustari bivuze ko nta mwanya biganiro ngufitiye umuhungu w'ikanumba watewe wakajwiga bamutewe inyuma ese ari wowe wakwishima usabye umuntu ibiganiro urusha yita akakikwima iyo nkuru Bruce Melody yayisangije inshuti ye magara bagendaga muri icyo gihe n'umuhungu baragendana ari we element L aravuga ati kumbe ni uko byagenze reka sinovugira hejuru ariko nta ndirimbo nzongera kumukorera ku buntu muti byagenze gute yago yandikiye element aramubwira ati uri kuri studio element aramubwira ati ndahari yagajyayo yagagiyeyo element aramubwira ati kuva uyu munsi from today till the end of time sinzongera kugukurira indirimbo utanyishyuye miliyoni yagaravuga ati mwana w'abacingo n'izamba dore uva kuri Karongi nanjye mva kuri Nyagatare iyo zatabagwe sha hantu haba kanyanga mbere mu gihugu ni mpamvu Nyagatare akenshi ukunze kubiyanyuma mu mihigo ati byibuze nagukorera kundi mu make ni 1800 yagataharira akubita agatoki ku kandi avuga ati nzajya kwa Sinta nzajya kwa Fanta nzajya kwa Prince Keys nzajya kwa yewe nje kwa Muriro nje kwa The Content nje kwa To The Hit ariko byaga byakunda wona Bruce Melody nzakora imiziki muzayumva kandi nzabarusha gripe zimereye nabi nyuma y'ibyo byose akimara kuvuga ibyo ngibyo element yabitaye mu gutwi kubyumva neza ahita abikoza Bruce Melody abikoza irinda aramubwira ati uzi ko yagambwiye ngo
gutya na gutya yemwe n'ikiganiro kabebe banga uriya yako abahirane yakaba chadwaka nuko rero bigenze gutyo elementa bikoza abahungu be baje no kizigenze abikoza bakenisoro abikoza bakama bose bati yago dukugira gute nuko mukatira nta muntu ugomba kuzogera gukora ndirimbo ndande nako biganiro na yago uwangaye na elementi abayangaye na kirisizi cyutuye magara kirisizi bakatiye nde rende njumvugiye nyuma sha abakatiye yago junya gitabwira kirisizi ati twaje gukora ikiganiro kwa yago kirisizi ati ntibishoboka junya gitari kwa ndakumana jinga undi nawe ati uramana jinga nibyo koko ariko ubu ngubu niwe mwanzi wanjye mfite hagakira umuntu mwiza kuri genge yacu urukumva junya gitari kubise mu gutwi ko yagatakira umuntu mwiza kuri genge yawe urukumva wone baroki murabizi barasubura baragenderana roki barabimenye kuba dafara bimenye abastari bose barabimenya niko gucika ko abastari kwande vugira ngo yagoshare ne abavuye kwa yago yago yatumye umwe muri bo bati ntiduhari yago yavugisha undi ntiduhari yagara avuga ati sigutse mu bingoze kamwe mpagaritse n'ibiganiro mwene muzenkwereke urumva yago sagaritse ibiganiro mwana mamarene ati kankubita umuziki no nkwereke sha wo kirisizi wanyu muri giti business group ngere nte mwicaze kedisoro wanyu ngere gute mwicaze duda duda kizigenza ngere gute oh bruce melody ahita ko tivuga ngo c'est squee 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 wewe c'est squee acime akukubita kuti zitwa ngo ndagukunda rata ndagukunda rata asabye koraba abantu bose baramwangiye asigara ni wamufashaga kujya muri Jamaica amujyanika mbere bagateka ikibuga cy'indege bakerekeza he Jamaica sha urumva inyogoye na waramuzanye mu muziki kugira ngo wafashanye kurabo dore kabandi bose byari byananiranye icyo yari yampano yampano kugira umubare wishyura iki reba babamo turi kujana kugira ubone abaruto wishyura reba babamo urumva asigaranye abo bantu bose urumva niko kuzanye inyogo yo kugira ngo ayishyire mu muziki bakorane urumva babigenze gutyo bibutsa ko umurwa mukuru wa Jamaica wita Kingston ndagushaka Kingston ubu ngubu bamufashe ngo yari ibye nawe da unari mu bigore nanjye nasha nuko rero ubu ngubu bimaze kugenda gutyo umuziki abona mukujyamo ntari gukundwa kuko yari abyiteze niko gutangira kuba deprime kugira depression urikumva nyuma y'ibyo byose ikimara kumubaho kuri Twitter atukwaga kuri X bavuga ko ataririmba neza nga vibra bamuzana na Filipita na ba Joeze ba Dorimbogo ba super manager turukugendana ibyo byose byaje kumutera depression ndetse no gutangira kwiyanga niko kwerekeza muri ntuza muri Uganda urumva kugira ngo arebe ko byakunda akora yo tuwa akora n'igitaramo arongera agaruka mu Rwanda akora ibiganiro rimwe na rimwe areza Mustafa Kid akazi aze ngo bizakunda Mustafa Kid ajya mu bigori asanga ikibuga abahungu baragikabye asanga ibya kera ntibigikora ntibigikunda yago birangira n'abatandukana yago bahagaritse gake urumva nyuma y'ibyo ngibyo yago bamugira inama witwa Kidigaje mutoto kutoka Uganda Kabare boy kuvariya za kibagabaga hafi n'abashadibo handi bakabenze keza shaba munsi mu gishanga banutse gutyo ugatambika hirya sha eh banukiye hepfo eh go sha
Mwambwira tugomba kujya muri Uganda. Uzi Uruganda. Uzi icyongereza fresh. Ukoresha urasta muri Uganda byakunda. Yikoza kwa wizo. Views abonye ni mbarwa. Akoresha batete niho yabaye tuviyuze. Kidigaje muzo na safari umukire umuherwe urafite franga nyo gutera inyoni. Urundi niwe ntuza wa hano mu Rwanda. Iyo coach Gayeri. Urumva? Barabikora byose biraba. Asa gusanga ibiganiro kugira federation mu tumwe. Minota 2 sha umwana wa mama. Uziye ubonye ikiganiro cyawe gifite iminota 2 cyangwa 3. Agahinda gashora kwicuka njya muri Nyabarongo. Yagagira gahinda. Urumva? Agira amerwa akoresha Jack ararebwa. Yagora amazi bati kuki utakizana abastari? Muri komite no gatizana abastari. Abakurehe. Ko bose banganye nawe. Uyu yagonda abanyamakuru bakivugana. Yagonda abastari bavugana nawe. Bitewe n'iki? Bitewe nuko se bihenuyeho bagatandukana. Urumva? Kuvuga ngo yagafite depression biri guturuka he? Ahantu rene. Ushira voice note ndaza kuguha. Y'umuterapisa twavuganye muganga. Urumva? Zwe bazo byo mu mutwe ibinyotso byose avuga birahora nibiri kuri yago. Hello? Ejide. Oui. Epi onika. Amba nkunza. Ngo abage ndi mu kiganiro wihangane ntunkupe. Na kibazo. Mu mpamvu gwamagaye turi mu kiganiro kera cyane ibintu byo kuvuga ku ndwara zo mu mutwe. Yego. Sanya se kuntu bya depression. Rimo birashinjwa umunyamakuru akaba n'umuhanzi yago. Mbere na mbere ku muntu wahoze ameze neza akamera nabe gashaka kumera neza gutyo gutyo ibimenyetso bya depression bigaragara kuri we bari nk'ibihe. Ibimenyetso bya depression bigaragara ku muntu uwo ari we wese. Bana ku depression ikigira ku naho umuntu yari ameze neza akamera nabi. Nyine umuntu ari wese bitewe n'impamvu ashobora kugira down kumera kubera ibintu runaka. Ibimenyetso bisanzwe bya depression ku bantu bose harimo kubura like urabona kubura interest ku bintu umuntu yakoraga kubura interest urumva ku bintu wakoraga cyane nk'uko abantu bakoresha social media bihita bigaragara muvugire tukujyana kubyumva ndi kubyumva Iyo umuntu ya postinga gatatu ku munsi ahita ya postinga rimwe cyangwa akabireka nko ku bakobwa nk'umuntu wabyukaga agakora makeup urabyuka mu gitondo ugasanga nta makeup yakoze nyine kubura interest mu bintu byinshi noneho hakazamo agahinda nyine kubabara umuntu umusanzwe muvugana ubyumvira mu kiganiro muri kugirana akunda kuvuga ibintu byose y'imyoza n'iki ikindi niba ari umuntu wakundaga nko kujya muri public kuvuga nyine guhagarara nk'imbere y'abantu bitangira kumutera ubwoba yego ku bantu be bo hafi bakunda kuvuga ko yabakunda nyine bakunda kuvuga ko yabakunda kurakara ubusa ugereranyije na kera ku bantu bamuzi nyine ukunda kunda kuryama bakunda kuvuga ko akunda gusinzira akunda kubura ibitotsi n'ibindi bibiri ashobora kubura ibitotsi cyangwa akabona ahubwo ibitotsi akajya yirirwa aryamye nawe kubura inshuti se nk'izo wari ufite mbere azagufasha ko kubumeze neza nabyo bishobora gutuma najya depression kubura inshuti urimo kumbaza ku bintu bishobora gutera depression nabyo ya kubura inshuti zawe cyane cyane bitera depression bishobora gutera depression ubundi kubyumva neza depression ni agahinda gakabije mu kinyarwanda ibintu byose bishobora gutuma umuntu agira agahinda iyo bimubuza gukora inshingano ze za buri munsi nyine kakaba ari agahinda ariko kakakubuza gukora ibintu usanzwe ukora mu buzima bwawe bwa buri munsi wajyaga ku kazi agahinda kagatuma uhora uryama ukica akazi agahinda kakagatuma uzana ibibazo nyine konfuri hagati y'inshuti zawe bavuganaga neza mugatangira kuvugana nabi ukazana ibintu by'imishiha n'ibintu bimeze gutyo
urumva ndetse nawe ubwawe bikaba bikubangamiye yego ubwo ko gahinda gakabije kaba kiswe uburwayi bwa depression ah navuga ko icyambere uri umuganga w'indwara zo mu mutwe ukaba uri n'umunyamakuru yego uvuze ko yagumuzi cyangwa unamukurikirana ndanamukurikirana ariko ntabwo burya bishobora kwiyangaza kugusesengura kesi y'umuntu ntagaririje kuko ibintu byacu kugira ngo ukore diagnose y'ikintu uvuge ngo uyu muntu indwara ni iki bisa kuba we nyir'ubwite mwaganiriye utarimo gukoresha nyine observation observation ntabwo bihagije ngo ufate icyemezo cyo kuvuga ngo uyu muntu afite iki kibazo cyangwa ntabwo agifite yego ejo urakoze cyane imana iguhe umugisha merci beaucoup ese yago nuko abantu bamwanga yago ntabwo tumwanga ngeze ndamukunda kuko kubona umunyamakuru mugenzi wanjye asubira imyaka cyangwa se badeprime birambabaza urumva ahubwo yago yabanajinze nabo ubwamamarebwe ndabahingero tibingana mwese tibingana cyose mwese sije mbahingero z'uyu mukinnyi ukinira etensera Mutebe Rashid nindusanze mu rwagwa ni Mutebe nindusanze mu ferege ni Mutebe nindusanze ari kunywa bya biyoga by'amagana 50 ni Mutebe abati bingana niko byarangiye ndusanze Jamaica nibati bingana hari ugira hiti ukumva ko kugira hiti ari kujya muri tirisamu ari ukurongora nyine ugafata abakobwa ashyira hasi nasambanye narongoye ndumugabo si yabyivuje ndamubeshara rene nabyivuje ngo ntagihazwa n'umuntu umwe n'abiri n'atatu ashaka kurongora abantu batanu uvuga ngo hiti ya imanajinze gute nabi navuga ati Filipita se kucya himba bigakundwa ukeneye nahimba aravuga ati kuki ahetse gato kuki junior magashyiraho amahembe y'amisatsi ya kera bahita ngo ikira amasunzu we na kivumbe kuki ye ntayashyiraho kuvuga ngo yagize hiti y'umunyamakuru agira ngo niyo azabona mu gusambana ndetse no mu kugera gute no mu kuririmba gusambana ahantu babizi basimbi noverine babyigiye babikina abagenda bari abagabo bahura hari abangaba Moses turahirwa n'ukuntu bakubita abantu ibintu bigakunda rero aho ngaho ntabwo abantu bamwanga yago ahubwo bamukuyeho icyizere tuye n'imico yagaragaje itari myiza kuko ibintu ukavuga ngo gusambana gushyira amabanga bagenzi bawe hanze ba DJ Brad tukaba tuzi ko muri inshuti gushyira amabanga y'inshuti zawe ba Jad tukaba tuzi ko muri inshuti gushyira amabanga y'inshuti zawe aba ba Dabiju gushyira aba Bruce Melody hanze twaranaga mugendana urumva gushyira abahanze ba Element ubundi umuntu ukubona utuka Bruce Melody cyangwa Element akunda nk'injiji s'il vous plaît tugendane kuri umunyamakuru w'umwuga nka yago ako sinzi niba akiri umwuga ako w'umwuga nka yago ukaza ukavuga ngo Bruce Melody kubibagisha inda ibase ngo ubukwe ngo wariyanze ukozwe kuvuga ngo Bruce Melody yarazimye n'umunyamakuru bakadisikire mujye muri operasiyo bigira inzira ariko ibyo biganiro bivuyemo arega narababwiye ikibuga rigiye kikurenga bro ikibuga rigiye kikurenga ukaza ugasanga abapeti baragifashe urumva ubu se kuvuga ngo gutumira abantu ngo baba bana kugira ubafashe nuko aba basitari babonye ukabangara hari uwanga views ubwo se umuntu wafataga za sererake ari gufata mu karu ubwo byahura ubu hari ibihe koko kabusigaye nyine ni urugero ubu mbere ko najyaga inkoko nka nsige ngintori ngenda byishimiye ntabwo byishimiye mbonye uburyo kugira ngo nzirye nabikora yago yavuze ngo arageza Uganda ngageza Nigeria za Kenya ngo ba producer ngo ubundi ha kibazo kuko ngo Element na Bruce Melody babaje ba producer mu Rwanda kumukorera indirimbo yago ajya kwa to the hit aragukorera indirimbo urumva ntaga producer bose ba Element mwangana na Bruce Melody babuza kugira gute kwa gukorera indirimbo kurira ntago bigikora mwabagabo abaje muturage musanzwe bwe perezida Kagame ati tuzabavuna n'abatuva nkubwire n'uyo nagenze abamari uturi muri gahunda yo kwigira umuntu ukozeho ugutege ipfunsi ukamusubiza
nubwo bitemeye kurwana urumva ariko amarira ntagagikora amarira ntagikora mw'abantu mwe niyo mpamvu yago kora kora ibikorwa uri umukozi yago urashobora umunyamakuru w'umuhanga uri umuhanzi mwiza ariko gabanya gufata itike y'indege yawe gufata amafaranga akwiye kugura ikibanza ngo yakatishe imiti y'indege kugenda Jamaica urumva memeretse kujya Jamaica wana bushare imiti y'indege muri gukoresha amwaguzamo ibibanza kujya mu nyajyana mu Jamaica bo bigabanyije ski cishama gakubo suri kwa rumeze urumwana usenga uyo bakinzira yabaye mirenge ujya mu kirezi usenga ujya mu bacaca kama camarade bose breaking news Kigali University ya coach Gayere operation zayibasha nubwo bizankuraho reka nsoreza nka kwikoresha babigoranye ejo gurye nari sarara babwire ko yago niyo yandeka kanyana muri ribu nzisobanura mvuga ngo nimo mujyane indera cyangwa se mujyane karayese ndera mu pimere beka tari byo afite depression aho gamo wa hafi wa pazo umucungira hafi mutazatamba gasanga yiyahuye Jendi P Onika Suez Nixi Hambaga Katoro Katabugari Insoro Sashunga Funimashwa Projo Pizi Sombrero Yo boy Yo dano